Arachnophobia, ubwoba bw'igitagangurirwa. Niba uri umwe mu babona aka gasimba ukabura amahoro, mbese ukumva kagutesheje umutwe, naho wakabonye ukumva utahaca, menya ko urwaye iyi ndwara ya arachnophobia cyangwa se uyite spiderphobia. Umuntu urwaye iyi ndwara atinya aka gasimba, mbese n'ahantu hose yaba akabonye akumva atahaca. Zoophobia, ubwoba bw'inyamaswa. Ubu bwoba buterwa n'uko umuntu ashobora kuba yarakanzwe cyangwa akaribwa n'inyamaswa. Icyo gihe ashobora gukura atinya inyamaswa aho ziva zikagera, ku buryo ashobora kurinda asaza akigira ubwoba bwazo bitewe n'inyamaswa iyo ariyo. Zoophobia igabanyijemo ibice byinshi, aho umuntu ashobora gutinya inyamaswa imwe ariko adatinya izindi. Zimwe mu nyamaswa zitinywa cyane nk'inzuki, aho ubwoba bw'inzuki buzwi nka apiphobia, ubwoba bw'inyamaswa z'agasozi.